Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Tugiye kwigana ijambo ry'Imana, ariko nkuko ntacyo tubasha gukora tutafite Imana, tutayiyambaje, reka tubanze twicishe bugufi dusenge. Mwami Imana y'ikiranuka, umubyeyi wacu dukunda, turagushimye turagwimbaje kutubereye Imana, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Data wera, tugeze mu gihe gisoza amateka y'isi nkuko ijambo ryawe ryagiye ribigaragaza. Niyo mpamvu twongeye kwisunga imbaraga zawe cyane, twifuza kuyoborwa nawe, turifuza umwuka wawe Data wera, nuko dumwuka kugira ngo twigishe ijambo ryawe, adusobanurire, kandi buri wese ufite umutima wo gushaka kumva ijambo ryawe umugenderere, kugira ngo buri wese abashe gukanguka buri jambo ryawe ryose rimurikiwe n'umwuka wawe, ryuzuye imbaraga ikora ku mitima, ikangurira imitima y'abantu, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Nshuti bavandimwe, tugeze mu gihe gisoza amateka y'isi, tugeze mu gihe umuntu wese akwiriye kwita ku iherezo rye, tugeze mu gihe umuntu wese akwiriye gukanguka akagenzura ibimenyetso ijambo ry'Imana ryagiye rishyira ahagaragara, kugira ngo amenye uko akwiye kwitwara. Gusa ikintu kibabaje ni uko abantu benshi ubona basinziriye, nubwo bigaragarira bose yuko imperuka yegereje, ariko abantu benshi barasinziriye, nta mwiteguro ubona udasanzwe. Mbese nk'uko byagenze mu gihe cyo kuvuka kwa Yesu. Igihe cyo kuvuka kwa Yesu, abantu bari bari aho ngaho, abayuda bari bazi yuko igihe cyo kuvuka kwe cyegereje, ariko ubwo yavugaga nta mwiteguro n'umwe bagaragaje, kugeza ubwo marayika yaje asanga abantu biteguye gusa ari abashumba bari ku gikumba baragiye. Ariko ubwoko bw'Imana ntabwo bwari bwiteguye. Niko bimeze no muri kino gihe cya none, ubwoko bw'Imana ubona butiteguye rwose. Imana yagiye itanga ibimenyetso byinshi mu ijambo ryayo, uko bizagaragaza aho ibihe bigeze, nuko abantu ntibabyitaho. Amagambo nshaka tuganiraho ashingiye ku magambo ari muri Yesaya igice cya 55. Yesaya 55, turasoma umurongo wa 6. Haranditse ngo, nimushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa areka ibyo yibwira, agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe, agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Aya magambo ni amagambo amenyerewe, azwi na benshi, ariko abita ku busobanuro bwayo bwimbitse ni bake. Aravuga ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka, bivuze ko hari igihe bitazashoboka. Mushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, hari igihe bitazashoboka ko abonwa. Aya magambo ni igihe cyo kuyatekerezaho cyane, kuko igihe cyo kudashoboka ko abonwa kirasohoye ndetse kiregereje rwose. Nimushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa. Iri jambo niryo nshaka ko tuganiraho. Abanyarwanda baciye umugani ngo nyamwanga kumva ntiyanze no kubona. Niba ryaranditswe abantu ntibaryumve, ntabwo bizabuza kubona ingaruka zo kutaryitaho, kuko nyamwanga kumva ntiyanze kubona. Ijambo ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa. Ikintu gitangaje nuko Imana nubwo yashishikarije abantu gushaka Uwiteka bigishoboka, mu masomo menshi ari muri Bibiliya, abantu bakunze kugaruka ku ijambo rivuga ngo nta muntu ushaka Imana. Iki ngiki cyandeye kwibaza cyane, kandi giteye no kwibaza. Muri Bibiliya yose byanteye gukora ubushakashatsi jya muri Bibiliya. Muri Bibiliya hose yose uyigenzuye neza, ahantu uzasanga handitse ngo nta muntu ushaka Imana, ni amasomo abiri gusa.
ni muri Zaburi no mu Baroma igice cya 3, Zaburi ya 14. Nyamara iyo ugiye kureba aho hantu naho usanga atari ibyo kwishimira, ahubwo wari umugayo. Reka dusome Zaburi ya 14 wumva uko havuga. Umurongo wa 2. Uwiteka yarebye abantu ari mu ijuru kugira ngo amenye yuko harimo abanyabwenge bashaka Imana. Bose barayobye, bose bandurijwe hamwe, ntawe ukora ibyiza n'umwe. Naho ntabwo bagaragaje ko ntawe ushaka Imana, ariko biragaragara yuko Imana yagaragaje yuko abantu b'abanyabwenge ari abashaka Imana bigishoboka kwibonwa. Iri jambo Pawulo yaryuririyeho agaragaza imitima y'abantu uko imeze, yuririye kuri Zaburi ya 14 mu Baroma igice cya 3. Abaroma igice cya 3 avuga amagambo abantu bakunze gusubiramo kenshi, cyane cyane abayobozi b'ubwoko bw'Imana, ngo ntawe ushaka Imana. Yaravuze mu Baroma igice cya 3 umurongo wa 10 ngo nk'uko byanditswe ngo ntawe ukiranuka n'umwe, ntawe umenya, ntawe ushaka Imana. Bose barayobye, bose bahindutse ibigwari, ntawe ukora ibyiza n'umwe. Aha hantu niho honyine muri Bibiliya ushobora gusanga havuga ngo ntawe ushaka Imana, ngo ntawe umenya, ntawe ushaka Imana. Bose barayobye. Ntabwo ari ibintu byo kwishimira ko amagambo akurikira aravuga ngo barayobye, bahindutse ibigwari. Bahindutse ibigwari kuko kudashaka Imana, ariko birababaje yuko abantu uyu munsi wa none ugerageje gushaka Imana ahita aboneka abantu bavuga ngo ntawe ushaka Imana. Amasomo ashishikariza abantu guhaguruka bagashaka Imana muri Bibiliya niyo menshi, ndetse nta nubwo ushobora gupfa kuyabara uko iboneye. Muri Bibiliya yose havuga ngo ntawe ushaka Imana, nahangaha kandi nako biragaragara ko ari umugayo, biragaragara ko ari ubugwari, biragaragara yuko ari ubuyobe kudashaka Imana. Ariko iyi myigisho cyane cyane mu itorero ryacu yakunze kugarukaho kenshi n'abarwanya ubutumwa bwiza yuko ntawe ushaka Imana. Nyamara ijambo ry'Imana riravuga ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaza akiri bugufi. Bishatse kuvuga iki? Niyo ngo bigishoboka ko abonwa, abantu barakomeza guhumiriza, abantu barakomeza kwangira, abantu barakomeza kwinangira umutima, banga gushaka Imana, bavuga ngo ntawe ushaka Imana, ngo ahubwo Imana nishaka umuntu, bakirengagiza yuko Imana koko itera intambwe ya mbere iza gushaka umuntu, ikamubikamo umwenda, ikavuga ngo noneho nawe shaka Imana. Umva uko ijambo ry'Imana rivuga. Hosea igice cya 6 umurongo wa 1 haranditse ngo nimuze tugarukire Uwiteka kuko ari wadukomerekeje kandi niwe uzadukiza, niwe wadukubise kandi niwe uzatwomora. Azaduhembura tumaze kabiri, ku munsi wa gatatu azaduhagurutsa, kandi tuzabaho turi imbere ye. Dushishikarire kumenya, tugire umwete wo kumenya Uwiteka. Azatunguka nk'umuseke utambika, nta kabuza. Azatuza ameze nk'imvura y'itumba isomye ubutaka. Iri somo riragaragaza, riratangira rivuga ngo nimuze tugarukire Uwiteka. Ariko tumugarukire kubera iki? Ngo kubera yuko ari wadukubise, ni watwomoye. Ibishatse kuvuga iki? Imana nitera intambwe ya mbere igakora ku mutima w'umuntu, ikawukangura. Paulo yaranditse mu Efeso igice cya 5:14 ngo usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abone kumurikira. Umwuka w'Imana ukangura umutima w'umuntu, bityo umuntu agakanguka akamenya aho ari, asiga umuti ku maso, none agasobanukirwa ubugoryi bwe, agasobanukirwa ko atandukanijwe n'Imana, agasobanukirwa ko yandujwe n'icyaha, ko imibereho ye yose ari yo gukiranirwa, maze akagira ubwoba, akumva arashaka umukiza, akumva arashaka ubutabazi bundi butaboneka muri we. Ngiki cyitwa gushaka Imana. Ngiki cyo Hosea yandikaga
ngo nimuze tugarukire Uwiteka kuko ari we wadukomerekeje. Imbaraga y'umwuka we ikora ku mutima w'umuntu ikawukangura, ugakomeretswa nuko umuntu yibonye yaratandukanyijwe n'Imana, umuntu yibonye yarujwe n'icyaha, bigakomeretsa umuntu akavuga ati ese burya n'ibyo nakiranutsemo byose ni ubushwambagara bwuzuye ibizinga. Akumva arifuza noneho gukiranuka kutari ubushwambagara, akireba agasanga no kuririmba yagiraga, n'icyacumi yatangaga, n'imirimo yo gukiranuka yose yakoraga, agasanga yari ivanze n'inarijye n'icyaha, bigakomeretsa umutima we. Nimuze tugarukire Uwiteka kuko ari we wadukomerekeje, niwe wadukubise kandi niwe uzatwomora. Uku gushaka Imana yagiye ikugarukaho ngo mushaka Uwiteka bishoboka ko abonwa, ni ijambo rigaragara ahantu hose muri Bibiliya. Kandi reka mbabwire, nyamwanga kumva ntiyanze no kubona. Umuntu wanga kubyitaho ngo ashaka Imana, amaherezo azayishaka bitagishoboka. Umva uko Pawulo yanditse, ibyakozwe n'intumwa, ntabwo ari Pawulo byanditse ko Pawulo wabivuze, byanditswe na Luka. Ibyakozwe n'intumwa 17 umurongo wa 26 na 27, handitse amagambo avuga ngo kandi yaremye amahanga yose y'abantu bakomoka ku muntu umwe, ibakwiza mu isi yose. Ni nayo yashyizeho ibihe by'imyaka uko bikuranwa uko yategetse, igabaniriza abantu ingabano z'aho batuye kugira ngo bashake Imana, ngo ahari babashe kuyibona bakabakabye. Kandi koko niri kure y'umuntu wari we wese muri twe. Igabanyiriza ingabano z'abantu batura kugira ngo bashake Imana, kugira ngo umuntu aba atuye ahantu runaka, Imana iba yarebye igasanga gutura ngo aribyo byamubashisha, byamworohereza kugira umutima wo gushaka Imana. Uku gushaka Imana kuvugwa ahangaha ntabwo ari ukwishaka nk'ushaka igikwasi cyangwa se urushinge, ntabwo ari ukwishaka nk'ushaka ikintu gifatika, ahubwo ni umutima w'inzara n'inyota, umutima wo gusobanukirwa ubukene bwawe, ukagira inzara n'inyota byo gukiranuka, ukagira inzara n'inyota byo kuba ufite Imana muri wowe. Uyu mutima niwo Dawidi yari afite. Iyo dusomye muri Zaburi ya 42, Zaburi ya 42, uyu mutima niwo Dawidi yari afite, aho yavuze ati umurongo wa mbere ngo nk'uko imparakazi yahagizwa no kwifuza imigezi, niko umutima wanjye wahagizwa no kukwifuza Mana. Umutima wanjye ugirira Imana inyota, Imana ihoraho. Nzaza ryari ngo ngaragare mu maso y'Imana? Amarira yanjye niyo yambereye nk'ibyo kurya ku manywa na nijoro. Kandi bahora bambaza umunsi ukera bati Imana yawe iri hehe? Umva umutima Dawidi yari afite, yagiriye Imana inyota, arayifuza kugeza ubwo avuga ngo amarira yanjye yambereye nk'ibyo kurya amanywa na nijoro. Akareba agasanga adakiranuka, akumva arashaka ko yemerewe gukiranuka, kugeza ubwo ananirwa kurya ahubwo akarira ku manywa na nijoro. Dawidi yari umwami, yari afite ibyo mwisi byose yakwifuza. Yari afite imirima, yari afite amatungo, inka n'intama, indogobe n'amafarashi, afite abagaragu n'abaja, afite abagore n'abana. Ariko muri ibyo byose yari afite umutima wakwifuza byo mwisi byose, arareba asanga nta Mana afite mu bugingo bwe. Mbese uyu ugira umutima wo kwifuza Imana? Iyo abantu bavuga ngo nta muntu ushaka Imana, ni mandi magambo ni mwicane, mushaka amafaranga, mushaka ubwenge bw'isi, mushaka ubutunzi bw'isi, ariko iby'Imana byo ntabwo bishakwa. Oya, turabifite nta kibazo. Ngo ubwo ubukire bwavuze kuri Laodikiya rero. Laodikiya yavuzweho amagambo avuga ngo mu Byahishuwe igice cya 3 uhereye ku murongo wa 14 ngo kuko uvuga uti ndi umukire, ndatunze, ndatunganiwe, ntacyo nkennye. Abantu bumva nta kibazo bafite, Imana turayifite nta kibazo, umwuka rero turabufite nta kibazo.
ndetse rwose bakagira ubuhanga mu gusobanura ibyanditswe byera, ariko nta mutima w'inzara n'inyota. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nubwo ndi Imana iba hejuru, reka turivuge turisoma, ni muri Yesaya 57, Yesaya 57, Yesaya 57 ku murongo wa 15 hari amagambo avuga ngo nimwumve uko iyo iri hejuru cyane ituye ahahoraho ivuga, izina ryayo ni uwera, ikavuga iti aho ntuye ni hejuru kandi harera. Mbana n'ufite umutima umenetse wicisha bugufi, kugira ngo mpembure imyuka y'abicisha bugufi, mpembure n'abafite imitima imenetse. Nubwo Imana ari Imana yera, nubwo Imana ituye hejuru mu ijuru, ariko umuntu wicisha bugufi akamenya yuko nta gucyanuka kuri muri we, akamenya ko yuzuwe n'ibyaha, akamenya ko nta gucyanuka abasha kujyaho cyane, akumva arashaka Imana, akagira umutima wifuza Imana yisonzeye, akayitakambira n'umutima umenetse, uwo ngo ni Imana yitaho. Yesaya 66 umurongo wa 1 no 2 haranditse ngo Uwiteka aravuga ati ijuru ni intebe yanjye, isi nayo ni intebe y'ibirenge byanjye. Muzanyurukira nzuki, kandi aho nzaruhukira hazaba ari hantu ki? Kuko ibyo byose ukuboko kwanjye ariko kwabiremye, bikabaho byose, ni Uwiteka avuga. Ariko nitaho ni umukene ufite umutima umenetse, agahindishwa umushyitsi n'ijambo ryanjye. Wa undindishwa umushyitsi n'ijambo ry'Imana niba rivuga ko abanyabyaha bazarimbuka, yakwire bakisanga mu ibyaha, yakwire bakisangamo kudakiranuka, agasanga ntarakagera ku butungane ijuru ryifuza, bikamutera kujya imbere y'Imana n'umutima umenetse, uwo ngo ni Imana yitaho. Ariko umuvuga ngo ariko nta muntu ushaka Imana, ntabwo nyishaka, ntabwo nyikeneye, uwo nguwo ahubwo azabona ishyano. Azabona ishyano. Bazabona ishyano abantu bakomeje kumva ko badakwiye gushaka Imana, ndetse bakabyangisha n'abandi bavuga ngo ntawe ushaka Imana, ntaho babisomye. Ijambo ry'Imana ryo riravuga ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimwambaze Uwiteka akiri bugufi. Ariko abantu bagahangara kuvuga ngo nta muntu ushaka Imana. Imana iragushaka nibyo nkuko babivuga, ariko ibyo bavuga ni ukuri gice, harimo ikinyoma kimwe. Imana ishaka umuntu ikamushyiramo umwenda uko nakwiriye kuyishaka. Uko niko kuri Bibiliya yigisha. Kuko niba Bibiliya ivuga uruhande rumwe ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, ku rundi ruhande irahindukira ikavuga ngo nimukomange, ukomanga azakingurirwa. Niba Bibiliya ivuga ngo Uwiteka aza gushaka Adamu, aravuga ngo Adamu uri hehe, ariko amuteramo inzara yo kumva nakwiriye kuyishaka, agomba gushaka Uwiteka. Imana igabanyiriza ingano z'abantu batuye kugira ngo bayishake, imwirukana muri Edeni, imushyira muri iyi si y'icyaha kugira ngo ashake Uwiteka bigishoboka ko abonwa. Kandi utayishaka ntabwo azabura kubona ingorane. Abantu bakomeje kwigisha iri jambo ngo ntawe ushaka Imana, bituma abantu bagenda banangirwa imitima, bituma abantu bagenda rwose kugeza ubwo batandukana n'ibyanditswe byera, bakaba bitunze mu muhango gusa, bafite Bibiliya ariko batabasha kugenda nk'uko ivuga. Umva uko Yeremiya yanditse. Yeremiya 29 umurongo wa 13 haranditse ngo muzanshaka mu mbone nimunshakana umutima wanyu wose. Muzanshaka mu mbone nimunshakana umutima wanyu wose. Mbese ahangaha Yeremiya yarikiniraga? Mbese Imana yabivugiye muri Yeremiya yarabeshyaga? Kuki umuntu ahangaha kuvuga ngo ntawayishaka Imana? Imana yaravuze ngo muzanshakane mu mbone nimunshakana umutima wanyu wose, undi muntu ku ruhande ngo oya ntawe ushaka Imana. Turumvira nde tureke nde? Icyakora mu mwanya nk'uyu nguyu ukwiye gusubiza nk'uko Petero yavuze ngo ikiza no kumvira Imana kuruta abantu. Niba abayobozi b'amadini bahaguruka bakavuga ngo nta muntu ushaka Imana, ariko Imana ikabivuga ngo muzanshaka mu mbone nimunshakana umutima wanyu wose, tangira ubungubu ahubwo ushishikarire gusenga, ushishikarire gushaka Imana, ushishikarire kwatura ibyaha byawe, ushishikarire kugira umutima wifuza Imana igihe kitararenga.
Imigani igice cya mbere, Imigani igice cya mbere, hari amagambo ababaje. Amagambo ababaje nta kwifuriza umuntu ari we wese. Imigani igice cya mbere uhereye ku murongo wa 23 haranditse ngo, kamere kuri 22 oya 24 kugira ngo byumvikane neza. Bwenge arahugura. Bwenge uvugwa ngaha ni Yesu. Bwenge arangururira mu nzira, yumvikanisha ijwi rye mu miharuro, atera hejuru mu mahuriro yo mu marembo. Mu midugudu niho yumvikanishiriza amagambo ye ngo, yemwe mwabaswa mwe, muzakunda ubuswa mugeze ryari? Namwe bakobanyi, muzageza ryari kwishimira ubukobanyi? N'abapfu mukanga kumenya ubwenge. Nagira ngo aya magambo tugende mu gakeya, wongere utekereze neza icyo tugeze tusoma muri Zaburi ya 14 ngo Uwiteka yitegereje abantu ari mu ijuru ngo arebe ko harimo umunyabwenge ushaka Imana. Ubwenge no gushaka Imana. None ngo yitegereje abantu ari mu ijuru ngo arebe ko harimo umunyabwenge ushaka Imana, ariko ahangaha arahindukira navuga ngo, yemwe mwabaswa mwe, muzakunda ubuswa mugeze ryari? Niho yakavuze, mwemwe mwabanga gushaka Imana mwe, muzabikunda mugeze ryari? Namwe bakobanyi bavuga ko nta ushaka Imana, muzakunda ubukobanyi, muzageza ryari kwishimira ubwo bukobanyi bwanyu? Nimuhindurwa n'imiburo yanjye, dore nzabasuka umwuka wanjye, nzabamenyesha amagambo yanjye. Narabahamagaye muranira, nabaranguriye ukuboko ntihagira ubyitaho, ahubwo mwahinyuye inama zanjye zose, no kubacyaha kwanjye ntimubyitaho. Nuko nanjye rero nzabakina ku mubyimba mwagize ibyago, nzabaseka icyo mwatinyaga kibagezeho. Igihe muzatungurwa n'ubwoba nk'umugaru, ibyago byanyu bikaza nka serwakira, igihe umubabaro n'uburibwe bizabageraho, iki ni igihe cy'ibyago by'imperuka, nibwo bazantakambira nkabihorera. Aya magambo ntabwo nyakunda. Aya magambo ateye agahinda, nta n'umuntu nayifuriza. Gutakambira Imana ikakwihorera. Nyamara harabahigirwa ngo nyamara ngo muzanshaka mbone munshakana umutima wanyu wose, umuntu ntabyiteho. Harabahigiye ubasha gushaka Imana ukayibona, ubasha kwitakambira ikakumva, ariko igihe kikagera ngo abantu ngo bazantakambira mbihorere, bazanshakana umwete. 28 bazanshakana umwete ntibazambona. Muvandimwe, aya magambo yagezeho rwose iteka atera ikiniga umutima wanjye, atera ikiniga umutima wanjye. Abantu bazahagurukira gushaka Imana. Yesu nahaguruka ku ntebe y'imbabazi, abantu bazahaguruka ngo batangire gukomanga ngo nyakubahwe dukingurire. Nyamara bahawe umwanya wo gukomanga, ndetse bavuga ngo nimukomange, banga gukomanga. Abantu bazahaguruka bashaka Imana, ariko ngo ntabwo bazayibona. Nyamara bahawe umwanya wo gushaka Imana, ahubwo n'uyishatse bakavuga ngo oya, ibi bintu ni ubuyobe. Umva ko ijambo ry'Imana rivuga. Inyandiko z'ibanze page 105 haranditse ngo, muri iki gihe iyo hagize umuntu wifuza Imana cyane, akaba afite inzara n'inyota ubutungane, maze Imana ikamuha kumva agezweho n'imbaraga yayo, kandi igahaza ubugingo bwe ikoresheje gusakaza urukundo rwayo mu mutima we, iyo bene uwo muntu ahaye Imana ikuzo kuko kwisingiza, akenshi babizera gito bavuga ko bategereje kugaruka k'Umukiza, bamufata nk'aho yashutswe, maze bakamugerekaho ko yataye ubwenge kandi ko afite imyuka mibi. Nguko uko abantu bafata umuntu ugize umutima wo gushaka Imana muri kino gihe bigishoboka. Bamufata nk'uwataye ubwenge, bamufata nk'uwafashwe n'imyuka mibi, bamufata nk'uwayobye, nk'uwavuye mu nzira y'Imana, kandi bigakorwa n'abitwa ngo n'ubwoko bw'Imana, ndetse abahagarariye abandi muri iyi nzira yitwa ngo ni inzira ijya mu ijuru. Bakavuga bati nta muntu ushaka Imana, uriya yataye ubwenge, uriya
yarashutswe, uriya yarayobye, ni imyuka y'abadayimoni imukoreramo. Ariko igihe kigiye kugera ubwo abantu bose bavuze ibyo ngibyo bahaguruka gushaka Imana bitagishoboka, ngo nibwo bazantakambira nk'abihorera, bazanshakana umwete ntabwo bazambona, niko Uwiteka avuga. Mbese ntabwo hagurukira gushaka Imana bigishoboka, ntabwo hagurukira gushaka Imana bigishoboka. Aya magambo Yesu yigeze kuyakomozaho muri Luka igice cya 23 cya 13, ahubwo Luka 13 umurongo wa 24, ngo mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye, ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe. Nyirinzu namara guhaguruka agakinga urugi, namwe mugatangira kurukomangaho muhagaze hanze muvuga muti mwami dukingurire, azabasubiza ati simbazi, sinzi naho muturutse. Mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Iyi nzira afunganye kuko umuntu ahagurukira gushaka Imana aba yarazi ko ari abayobozi mu by'umwuka, abayobozi bigisha ijambo ry'Imana, ababwiriza butumwa, abakuru b'amatorero, abadiyakoni, abapasitoro, bagahaguruka kumubwira ngo have, ibyo ukora ntabwo bibaho. Nta muntu ushaka Imana, Imana ntishaka umuntu. Ariko bakirengagiza ko Imana ishyira umuntu mu mwenda agasobanukirwa n'umunyacyaha bwe, maze bigatuma agira umutima w'inzara n'inyota byo gushaka Imana. Maze igihe kizagera rero ngo abantu none bahaguruke gushaka Imana, namara gukinga urugi rw'imbabazi rukinzwe, maze abantu batangira gusenga cyane kurenga uko basengaga, batangira kwatura ibyaha byabo, batangira kwariza ngo mbese nta batera n'abantu b'Imana hari ngo tujyemo. Icyo gemo bazashakashakana umwete Imana, ariko ntabwo bazayibona. Mbese ntabwo hagurukira gushaka Imana bigishoboka. Igihe kirimo cyagerwa ku mashyi. Mu myaka ishize za 2011, 2012, 2013 kugera 2017, mu itorero ryacu haje ibyigisho byitwa ububyutse n'ivugurura. Byose byagarukaga kuri iyi ngingo, bihiturira abantu cyose, bikangurira abantu gushaka Imana, bikangurira abantu gusenga cyane, bagashaka umwuka wayo. Ariko birababaje yuko iyo myaka yarangiye, benshi babereye imfabusa, kandi igihe kigiye kugera bizabagaruka ku mutwe. Bizabagaruka ku mutwe abizi ibyo byigisho ndetse bakabyigisha, ariko nyuma bakahindukira kubwira abantu ngo nimuhave, mwishaka Imana ntawe ushaka Imana. Bizabagaruka ku mutwe. Nyamwanga kumva ntiyanze no kubona. Oya, ibi byago by'imperuka byo ntabwo muzibuza kubihabwa nimutihana. Nyamuneka ihane bigishoboka ko Imana ibonwa, uyishake n'umutima wawe wose ikubabarira ibyaha. Ndashaka gusoza Zekariya hari amagambo nshaka ko dusoma wumve uko avuga. Mu gice cyaho cya 2 haranditswe ngo umurongo wa 1 ngo nimuteranire hamwe, n'ukuri nimuteranire mu bwoko butagira isoni mwe. Ibyategetswe bitarasohora, umunsi utarahita nk'umurama utumurwa n'umuyaga, kandi uburakari bukaze bw'Uwiteka butarabageraho. N'umunsi uburakari bw'Uwiteka utarabageraho, mushaka Uwiteka mwabagwaneza bo mu isi mwese mwe bakomeza amategeko ye, mushake gukiranuka, mushake no kugwa neza, ahari muzahishwa ku munsi uburakari bw'Uwiteka. Nimushaka Uwiteka umunsi w'uburakari bwe utaraza. Iyo Bibiliya ivuze uburakari bw'Uwiteka ni ibyago 7 by'imperuka. Wabisomera kandi kwirwa ntahasoma, wabyisomera Ibyahishuwe 15 umurongo wa 1 n'Ibyahishuwe 16 umurongo wa 1. Hagaragaza yuko umujinya w'Uwiteka, uburakari bw'Uwiteka ni ibyago by'imperuka. None aranditse ngo nimuterane, n'ukuri nimuterane bwa bwoko butagira isoni mwe. Ibyategetswe bitarasohora, umunsi utarahita nk'umurama utumurwa n'umuyaga, kandi uburakari bukaze bw'Uwiteka butarabageraho. Abantu uburakari bw'Uwiteka nubageraho, ibyago by'imperuka bitangiye kubarya, bitangiye gusukwa ku isi, nibwo bazahaguruka gushaka Imana.
ariko uwakwereka niyo haba akantu gasa nabyo gusa uburyo abantu bahagurukira gusenga ariko bakibagirwa vuba. Uwakwereka uburyo ejo bundi korona igitangira cyagiye byari bikomeye cya lockdown nawe usohoka mu nzu, mbega uburyo abantu basenze, mbega uburyo abantu bafite umutima rwose bumva bashaka Imana, ariko byari by'akanya gato. Mbese niba byaragenze kuriya kandi byari by'akanya gato, igihe hazaza ibyago by'imperuka bisoza amateka y'isi bizacura iki? Abantu bazashaka Imana ntabwo bazayibona. Nyamwanga kumva ntiyanze no kubona. Nyamuneka shaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa. Haranditse ngo mushaka Uwiteka mwabagwa neza mu isi mwe, ngo ibyategetswe bitarasohora, umunsi utarahita nk'umurama utumurwa n'umuyaga, kandi uburakari bukaze bw'Uwiteka butarabageraho, n'umunsi uburakari bw'Uwiteka utarabageraho, mushaka Uwiteka mwabagwa neza mu isi mwese mwe bakomeza amategeko ye, mushake gukiranuka, mushake kugwa neza, ahari muzahishwa ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka. Yoweri we yabivuzeho amagambo akomeye muri Yoweri igice cya 2:12 aravuga ngo Uwiteka aravuga ati ariko nubu nimungarukire n'imitima yanyu yose, ariko nubu nimungarukire n'imitima yanyu yose, mwirize ubusa, murire, muboroge, imitima yanyu bari mutanyura, mureke imyenda yanyu, muhindukire Uwiteka Imana yanyu, kuko igira impuhwe, yuzuwe n'imbabazi, ntabwo yihutira kurakara, ahubwo ihora n'ibambe ryinshi, kandi yitangira kuzana ikibi. Ninde uzi ko itazahindukira ikigarura ngo ibasigire umugisha? Mubone uko mutura Uwiteka amaturo yanyu yifuna y'ibinyobwa. Tuti muvandimwe, iki ni cyo gihe cyo kugira ngo uhindukire Uwiteka, umushakane umutima wawe wose, niba ngombwa ufata ibihe byo kwiriza ubusa, kandi abahemukiye ubasanga basaba imbabazi, habaho kwihana kuvuye ku mutima, atari ibyo by'amagejo ngo narabatijwe, ngo ndi umudivanisti, ndi umuririmbyi, ibyo ntawe bizakiza. Mushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, mwambaza akiri bugufi. Imana ibamugisha mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mwami Imana yera ikiranuka, twongeye kugushima kukwandikisha ijambo ryawe ngo riduhugure. Nyamara benshi bagiye babaho nta kuryitaho, none igihe kirimo kirarangira. Ndakunyinze kugira ngo ngere ukore ku mitima y'ubwoko bwawe. Mwami, ubwo benshi bakomeje kwinangira, babwiye uti nyamuneka nimuhaguruke mushakashake mu maso hanjye, ariko bagakomeza kwinangira ngo ntawe uhashaka ngo urabashaka. Nta n'umwe uzihanira. Ntabwo Imana izihanira abantu, ntabwo Imana izajya kwaturira abantu ibyaha, ntabwo Imana izafata umwanya wo gusengera abantu ngo ibiyiririze ubusa. Nuko Mwami, kora ku mitima y'abantu ngo bihane bigishoboka ko bababarirwa. Kora ku mitima yabo Mwami y'ubwoko bwawe, ngo ihindukire ko ingeso zabo mbi, maze izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze cyane kutwumvise, izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen.